Yesu ashimwe cyane, Yesu ahabwa icyubahiro, bene data, bantu b'Imana, bavandimwe muri Kristo Yesu, mbashuhuje mu izina ry'umucunguzi wanjye Yesu Kristo wabambwe ku musaraba. Teme y'icyigisho cyacu cy'uyu munsi ni intambara ku banyamasezerano, intambara ku bantu bafite amasezerano y'Imana, intambara ku bantu bafite icy'Imana yabavuzeho, intambara ku bantu bavukana isezerano. Haleluya! Imana y'amahoro iduhana umugisha. Rero turasoma mu gitabo cy'Itangiriro ibice 37, igitabo cy'Itangiriro ibice 37, wenda twaza guhera nko ku murongo wa mbere cyangwa ku mutwe w'ijambo, hanyuma tukagenda mu Itangiriro nanone 39, naho nibwo twasoma umutwe w'ijambo. Nanone tugende mu Itangiriro 40, naho niyo wasoma umutwe w'ijambo urakubwira ku ntambara z'abanyamasezerano. Dukomeze tujye mu Itangiriro nanone 41, naho hari butubwire intambara z'abanyamasezerano. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Abanyamasezerano nibo nshaka kuvugana nabo cyane, kandi nzi ko muhari benshi cyane. Yesu ashimwe cyane. Ariko nyamara nubwo muhari intambara zibaye nyinshi, nubwo muhari ibigeragezo bibaye byinshi, nubwo muhari gucika intege kubaye kwinshi, ariko ndagira ngo mbahumurize. Haleluya! Imana igivugana natwe, ikavugana natwe ibyo tuzaba byo, ariko intambara duhura nazo muri rwa rugendo rwo kugira ngo tubigereho, ntago Imana ijya ibitubwira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ndashaka kubabwira ku mugabo witwa Yosefu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Yahuye n'urugamba, ahura n'intambara kubw'isezerano, kubw'icyo Imana yavuganye nawe, kubwo umuhamagaro cyangwa impano yari iri muri we. Yesu ashimwe cyane. Ariko byarangiye, bya bigeragezo n'intambara bimugejeje ku cyo Imana yamuvuzeho. Reka umusomyi mwiza wenda dusomere arajya agenda asoma ku mutwe w'ijambo, umutwe w'ijambo, kuko ano magambo ni maremare. Abadukurikiye nawe waza kureba ugakurikirana ugasoma, uraza kumva neza intambara y'abanyamasezerano. Mana ibahe umugisha. Reka dusome Itangiriro igice cya 37. Yosefu atoneshwa na se, bene se bamugirira ishyari. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Umutwe w'ijambo uravuga ngo Yosefu atoneshwa na se, noneho bene se bamugirira ishyari. Yesu ashimwe cyane. Yosefu atoneshwa na se, ariko atoneshejwe na se, bene se bamugirira ishyari. Bene data bakundwa, nshuti zanjye, bantu b'Imana, dusanzwe tuzi yuko mwene so, umuntu mwene so muvukana, ari umuntu wawe wo hafi, ari umujyanama wawe wo hafi, ndetse ntabwo wabasha kujya kugisha umuntu wo hanze inama usize mwene so mu nzu. Yesu ashimwe cyane. Ariko hano Bibiliya itweretse uburyo Yosefu yarwanyijwe na bene se. Yesu ashimwe cyane. Yosefu yagiriwe ishyari n'abo bavukana. Yosefu yarwanijwe n'abo bavukana mu ndimi. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya! Nta kindi barwanyaga, barwanyaga icy'umwuka w'Imana yamushyizemo, barwanyaga isezerano ry'Imana riri muri we. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ndumva nguwe neza, ndumva ndimo mfashwa n'iri jambo. Yesu ashimwe cyane. Yosefu baramurwanyije, baramuhiga, baramugenza kugeza ubwo bamugurishije. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Haleluya! Ariko agurishwa na bene se, nibo bamugambaniye, nibo bashatse no kumwicisha. Yesu ashimwe cyane. Ariko Imana yo mu ijuru kubw'icyo yamushyizemo, kubw'isezerano. Yesu ashimwe cyane. Imana ikajya igenda imurengera umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, kubw'isezerano. Ndagira ngo mvugane n'umuntu w'umunyamasezerano, ndagira ngo mvugane n'umuntu ufite isezerano ry'Imana. Reka nkubwire, nubwo bakurwanyije, nubwo uhuye n'intambara nyinshi, nubwo uhuye n'imiraba myinshi, ariko Uwiteka ari ku ngoma, azasohoza icyo yakuvuzeho. Byanga bikunda, icyo yakuvuzeho kigomba gusohora mu izina rya Yesu. Uyu Yosefu rero intambara yahuye nazo zari intambara zo kurwanya umuhamagaro we. Yesu ashimwe cyane. Zari intambara zo kurwanya
indoto ze Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Yari karosi. Noneho umunsi umwe araryama ararota. Imana ishimwe cyane. Ngo arotanga imibi ihagaze. Ngo ari kumubawe ngo ugasumba indi mibi. Imana itugirire neza. Haleluya. Ugasumba indi mibi. Kugeza ubwo indi mibi yaje kuguha gasigara hahagaze uwe. Yesu ashimwe cyane. Uwawe waruhagaze aravuga ati Yesu ibintu ndose ni biki? We agira yihutira kubibwira bene se ibintu aroze. Abibwiye bene se bavuga bati nikosha ubwo se ushatse kutubwira iki? Mbese ushatse kuvuga yuko tuzakubararira. Ushatse kuvuga kuzaturuta. Ushatse kuvuga ko wowe ari uzaba umuntu wo hejuru twebwe tukakubararira. Yesu atugire neza cyane. Twavuga ngo amina. Haleluya. Umva isezerano ry'Imana. Umva uburyo Imana ijya igenderera abantu bayo. Umva uburyo Imana ifite inzira nyinshi zirenze igihumbi ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane bene data. Haleluya. Barangije bukeye arongera arota izindi za kabiri. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Iza kabiri ngo yarose izuba ukwe n'inyenyeri 11. Yesu ashimwe cyane. Byose byikubita imbere ye. Imana itugirire neza ariko twahereza Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo byikubita imbere ye. Reka nkubwire. Uri umuntu ukomeye nubwo warwanywa, nubwo wahura n'intambara, nubwo wahura n'ibibazo bite ariko urakomeye. Imbere y'Imana ishobora byose urakomeye. Uri umukwa. Haleluya. Uri inshuti y'Imana. Imana iragukunda. Nyabuneka mwene data wicike intege kubwa amasezerano. Iki Imana yakuvuzeho kizasohora hatabuze na kimwe. Izo nzozi nazo yegereye yahamagaye umuryango we arahusobanura ubwira inzozi. Isara avuga ngo niko sha nta soni ushatse kuvuga ko nyoko na so n'abamuvukana bazakwikubita imbere. Yesu atugirire neza. Haleluya. Ibyo ushatse kuvuga ni iki? Isahinira aho ngaho ariko ijambo riratubwira ngo akajya akomeza kubitekereza mu mutima we umubyeyi we. Yesu ashimwe cyane. Akajya akomeza kubyibaza, akajya akomeza kubitekereza. Noneho bakuru be nibwo baje kumugirira icyari rirenze. Yesu ashimwe cyane. Bamugirira icyari rirenze rikomeye cyane ndetse riganisha no kuba bamwica no kuba bamukuraho. Yesu ashimwe cyane. Ndababwira Yosefu umunyamasezerano kandi nkavugana n'abanyamasezerano mucitse intege murambiwe muri kuvuga ngo se iby'Imana yatuvuzeho ni ibiki? Iby'Imana yatuvuzeho birarangiye. Iby'Imana yatuvuzeho turapfuye turapfuye. Ashize. Yesu ashimwe. Nta gikimana yavuze kizabura gusohora ku buzima bwawe. Yesu atugirire neza cyane. Nuko bene se bajya kuragira umubyeyi wabo bohereza ahantu bajya kuragira. Noneho bigeze atuma Yosefu ati genda undebere bene se undebere ahantu bari undebere ko bari amahoro ugaruka umbwire amakuru yabo uko bameze. Yesu ashimwe cyane. Aragenda ngo ahageze asanga ntabahari ariko ngo hahura n'umuntu amaze ati abaragiraga aha ngaha bimeze bite bagiye he? Yesu ashimwe cyane. Imana itugirire neza. Arabwira ati ntabahari ariko menya bambutse hakurya. Yesu ashimwe. Noneho Yosefu abakurikira yo kuko yarumviraga mu buzima bwe abakurikira yabakurikiye bari ahitegeye baramubonye baravuga bati dore karosi rero karosi nguwo yaje reka tumwice tumukureho turebe ziriya nzozi ze uburyo zizagaragara turebe ziriya nzozi ze aho zizaturuka. Yesu ashimwe cyane. Abo ni abavandimwe bashatse kumwica. Abo ni abavandimwe bashatse kumukuraho. Yesu ashimwe cyane. Cya kindi rero Imana yakuvuzeho gihora kigendana nawe inzira yose uciyemo y'intambara n'ibigeragezo. Imana ihora igendana nawe muri bene se umwe avamo aravuga ati ariko reka mbabwire nimumwica data ntago muri bumukire. Yesu ashimwe cyane. Nimumwice data ntimumwice. Abandi bati reka tumwice dufate n'ikanzu ye twice inyamaswa tuyisiga amavuta tuyisiga amaraso tuyishyira data azavuga ko ari inyamaswa yamuriye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Undi aravuga toya aho kugira ngo mumwice mukore amaraso ye iyi ntambara ntabwo twayikira mureke tumwihorere. Ndi kubabwira abanyamasezerano. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ibi bintu ntabwo twabikira ahubwo mureke tumujugunye muri rwa rwobo tumurekeremo.
Yesu ashimwe cyane. Mu gihe bakiri muri izo nzira zo kugira ngo bamwice, ni kuvugana n'umuntu ufite isezerano ry'Imana. Ni kuvugana n'umuntu wavuganye n'Imana. Nyabuneka isezerano ryawe. Ihangane uwiteka zariso. Wicike intege. Wikwibaza inzira zizacamo. Wikwibaza aho bizaturuka. Yesu ashimwe cyane. Aho bizaturuka ntago bihakureba. Uwiteka Imana ni uzaho bizaturuka. Yesu ashimwe cyane. Noneho aragenda Imana itugirire neza cyane. Haza abantu bo kwa Potifari barimo bagenda, sinzi yo bari bavuye ku isoko, baravuga bigira inama batari kurabizi, reka twe kumwica ahubwo reka tumugurishe. Yesu ashimwe cyane. Reka tumugurishe, Imana itugirire neza. Reka Yosefu tumugurishe. Barangije baramugurisha, baramutwara. Noneho ngo ukuboko jambo ratubwira ngo ukuboko kwiza kuwiteka kumuhamaho. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Yemwe bwoko bw'Imana, yemwe basenzi, yemwe bantu muri maso. Ukuboko kuwiteka Imana kubagumyeho, ukuboko kuwiteka Imana kubariho, ukuboko kuwiteka Imana kuraba. Tangone bone sire dry. Ukuboko kuwiteka Imana ntaho kwagiye ku buzima bwawe. Ukuboko kuwiteka kwakomeje kumugendaho. Ukuboko kuwiteka kwakomeje kumuboneka. Ageze muri urwo rugo bamugurishijemo, bamugize umunyago, agira igikundiro cy'Imana. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Waruzi ko hari umuntu kugambanira, waruzi ko hari umuntu ushaka kutabaho, nyamara inzira ari kugucishamo nako kagamba nari ugiye gukura igisubizo cyawe. Tuvuge ngo amina cyane. Aho niho isezerano ryawe rigiye gusohorera, aho niho isezerano ryawe ugiye kuribonera. Tuvuge ngo Imana itugirire neza cyane, tuzamure icyubahiro cy'Imana. Ndumva ndimo mfashwa n'Imana yanjye, ndumva ndimo mfashwa. Haleluya, haleluya, totana waya sikaya bonedai. Imana itugirire neza, Imana itwishimire. Haleluya. Arangije agezeyo agira igikundiro ngo shebuja aramukunda, amugabira ibintu byose byo mu rugo, ngo ntago yajyaga mu kontorora uko meze, ntabwo yajyaga mu kontura mu kazi afite, kubera ukuboko kuwiteka kwari kumuriho. Haleluya! Kubera ukuboko kuwiteka kwari ku buzima bwe, ntabwo yamukontroraga, ntabwo yarebaga ngo ibi byapfuye cyangwa n'ibyapfuye. Yesu ashimwe. Noneho Bibiliya ikagaruka ikatubwira ngo yari afite uburanga. Haleluya! Yari afite uburanga. Noneho nyirabuja yakwitegereza uburanga bwe. Imana itugirire neza abanyamasezerano. Haleluya! Imana ishimwe. Aramubengukwa kubera bwa buranga. Ngo aramubwira ngo ariko ngo ngwino turyamane, ngwino dusambane. Imana ishimwe cyane. Yaza kuba ari nk'abiki gihe yari buvuga ati mva ndasakiwe, nguwe nguye mu byiza mabuja, arambwira ngo turyamane mugore databuja. Abiki gihe banabikora. Yesu atugirane ariko kuko yari umuyuda. Imana ishimwe. Haleluya! Kuko yari umuyuda, hari cyari kimurimo tangwane bo. Hari cyari kiri muri we kitamwemereraga gusambana na nyirabuja. Imana ituhane umugisha. Yesu ashimwe cyane. Arangije ngo aravuga tumva, umva, hari ibyo databuja yangabije, hari ibyo databuja yanyeretse, hari ibyo nkora muri uru rugo databuja yanyemereye hose, nta nkotura, nta kintu na kimwe areba, ariko mu byo yangabije ntabwo umugore wari. Imana ishimwe cyane. Ntabwo kuryamana n'umugore wa databuja birimo. Yesu atugirire neza cyane. Umugore arababara, umugore avuga ati murareba, murareba akagasuzuguro k'uyu muntu bazanye ahangaha. Imana itugirire neza. Atakagasuzuguro ko twisekera hejuru k'uyu muyuda, ntabwo kari, ntabwo biri bugende neza, ntabwo biri bushe, ntabwo biri. Yewe we munyamasezerano unkurikiye, ndakubwiye ngo bazaguhiga, bazakurwanya, bazagukubita, bazagufunga, bazagufungura ugere ku gisubizo Imana yakuvuzeho. Yesu ashimwe cyane. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Ndimo ndumva fashwa n'iri sezerano. Haleluya rya Yosefu. Imana itugirire neza cyane. Imana nziza, Imana yacu ikomeze kutwitaho no kuturengera, ikomeze kuduha imbaraga, iduhe kunesha. Haleluya! Kuko hahirwa uzapfapfiriye muri iyi Imana yacu. Imana nitugire neza cyane. Bukeye umugore abonye ko yanze kuryamana nawe, ngo ashaka nko kumufata ku ngufu. Mu nyumvire namwe, twe tuzi ko abagabo aribo bafata ku ngufu, ariko icyo gihe uriya mugore washatse kumufata hehe? Ku ngufu.
Mana ishimwe cyane ngafata umwenda we kugira ngo aze kubara mbese ni nk'icyabona yagombaga kwereka sebuja namubwira ati urukureba wa muntu wazanye urukureba wa muyuda wazanye ibi nari kunkorera dore yaraje kumfata ku ngufu yarashatse kuryamana nanjye yifuje kuryamana nanjye kandi kigaragara Yosefu yararenganaga haleluya urimo urarenganywa urimo urarwanywa urimo uragambanirwa Yesa tugirire neza akagambana uri kugambanirwa uwiteka imana azagasobanura azabishira kumugaragaro byanga bikunda kuri kw'imana ntago kujya kwihishira byanga bikunda biratinda ariko ikimana yakuvuzeho kigasora umugore se amaze kubibwira sebuja ararakara cyane ararakara amujyana hehe mu nzu y'imboye mu nzu y'imboye bari bamujyanye kumbe bari barimo bamusatiriza iki Ala bone vaya. Ay hallelujah. Bari bari mama musatiza kugera ku kimana yamuvuze. La voneta. Bari bari mama musingiza isezerano. Bari bari mama musingiza ikimana yavuze. Ah hallelujah. Bari bari mama mwegereza ikimana yamuvuze. Tuvuge ngo amina cyane. Aragenda agera muri gereza agezeyo ariko imana ndumva inejeje we agezeyo kwa kuba kwa kwiza gukomeza kumubaho no muri gereza munyumvire mumve imbaraga z'imana mumve gukora kw'imana kwa kuba kwa kwiza kwakomeje kumubaho imana ishimwe agezeyo abayosima busu haleluya ndafashijwe ndanezerewe abayosima busu abari uhagararira iki abafungwa kumbe asangayo abatware bo kwande bo kwa farao imana ishimwe urumva inzira z'imana urumva ukuntu ari ibizigo urumva aho bari kwerekeza wowe uri kubona ko ari habi ni hugiye gucakirira iki igisubizo cy'imana yakuvuze wo haragenda kwageze bamugira osima buso wabo bamaze kumugira osima buso arabareba akajya byuka bakontrola agira gute buceye asanga baba twari bo kwa farao asanga ngo bicaye ahantu bararakaye ntago bishimye barose inzozi barabatware babiri harimo umuhereza wa vino wa farao hakabaho n'umuvuzi w'imitsima wo kwa farao barose inzozi haleluya arangije ngo arababwiye ati se mwabaye iki ko mutishimye uwo ni Yosefu ko mutishimye harabura iki byagenze bite baramubwira bati yewe twarose inzozi kandi izo nzozi twabuze uzi dusobanurira pe twamubuze Yosefu yokabye arababwira ati umva hari undi usobanura inzozi se uretse Imana Haleluya! Imana ni isobanura inzozi. Nyumvira ubutabazi bw'Imana ukuntu bujya bugenda. Arangije arabwira toke, noneho ni muzindotorere. Imana yange zirotore, ni muzivuga Imana zirotore. Umuhereza wa vino aramurotora aramubwira ngo yagiye kubona ngabona igiti cy'imizabibu. Yesu ashimwe cyane ngobana ngo kirahagaze kiri imbere ye ariko gifunganye ukuntu ngo ngo kajya soroma imizabibu ngo agakamira mu gikome ngo agahereza nde farao undi arambwiye ati yewe nibyo warose ati nibyo naroze ati mu minsi itatu gusa urabasubiye kwa sebuja wongeye kumugaburira Yesu ashimwe cyane wongeye kumuha vino Yesu ashimwe wange kumuhereza vino mu minsi itatu gusa niko biro bigenze noneho wa wundi umuvuzi w'imitsima aravuga ati yewe amurotore ibintu byiza nange reka murotorera ibyanjye ariko twazamuye icyubahiro cy'Imana kwa numva nezerewe Imana mu mutima wanjye haleluya aramubwira ati nange reka mubwire rero ibyo narose ati njyewe ngenda umuvuzi imitsima ariko nabonye mvuga imitsima ndayivuga nyishyira mu biseke ndikorera ku mutwe nshyira databuja ariko byumira ku mutwe wanjye mbese bimbaburira niba bimbaburira nko ku mutwe Yesu ashimwe cyane ati mbere ya databuja rwose bihera ku mutwe wanjye bikajya binyakira nko ku mutwe Yesu atugire neza aramubwira ati wowe mu minsi itatu Yesu ashimwe cyane mu minsi itatu uraba uvuye haba kujyanye ariko ikintu bari bugukorere nuko bari bugucigihanga
ndumiwe koko baraguca igihanga cyawe bakimanike inyama zawe zizajya ziza zishondwa n'inyoni zo mu kirere zose abari zo ziza gushonda ariko igihe asobanuriraga kwa muhereza wa vino yamubwiye ati rero umunsi uzagera kwa sobuja nyabone kuzamvuganire uzamvuganire yuko narenganye ndahanga mane tugirire neza tuzamura icyubahiro cy'Imana tuzamura icyubahiro cy'Imana ariko Imana yamamare eletana wa yasire dry arangije kuzabarotorera uko yabigenjeje uko yabivuze niko byasohoye barataha abagabo barataha bagezeyo umwe arongera asubira ni cyubahiro cye yongera kumuhereza wa sebuja undi bamukata igihanga uko yababwiye bariko bigenda bukeye rero hashizeho iminsi farao na wararota mane shimwe cyane farao ararota arota inzozi arota inka ngo ziva mu rufunzo nziza cyane z'imishishe arangije arongera ararota inka zirindwi yongera arota izindi zirindwi z'imidari zinanutse ngo zitere umwako z'umwako niko biri haleluya bibiri avuga ngo ni z'umwako mani shimwe cyane noneho ngo zazindi zimishishe zazindi z'umwako ngo zishange z'imishishe zirazirya haleluya zirazimira arangije ngo rongera ngo aribambura ahwekereho gato yongera rota izindi arota ngo amasaka meza afite amahundo meza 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 arangije amasaka arindwi yesa shimwe cyane arongera rota ndarindwi ariko yo ameze nk'ibishashara yahonze atameze neza noneho yayandi arindwi yahonze atameze neza amirana none yayandi meza yesa shimwe cyane aramubwira ati nibyo ngibyo narose ati databuja ati ibyo warose koko nibyo nibyo umwami wanjye yakubwiye haleluya nibyo imana yanjye yakubwiraga yakuburiraga ko imyaka irindwi haleluya hariho imyaka irindwi y'uburumbuke imyaka irindwi yo kweza ariko hagiye kuzaho n'indi irindwi yo kurumbya inzara igatera yesa shimwe cyane nicyo imana yashaka kukubwira ati nayo masaka nayo nuko imyaka irindwi y'uburumbuke imyaka irindwi y'iki y'ubukene y'inzara nyinshi igiye kuba hehe muri iki gihugu ariko tuzamura icyubahiro cy'Imana haleluya haleluya arazi murotora murotora ukavuga ati Yesu we ubuse umuntu nkawe urotora izi nzozi gutya turakora iki tubigenze gute undi arababwira ati rero databuja shaka abantu b'abanyabwenge bafata imyaka bayihunike yesa shimwe bashireho ibigega mu gihugu cyose mani tugirire neza ibyo bigega nibamara kubihunika birindwe bizaturengera muri ya myaka irindwi y'inzara igiye kuza yesa tugirire neza haleluya abari ko biri bugende farao zikintu yakoze haleluya ariko farao yakoze farao abwira yosefu aramubwira ati Yosefu abwira Farao ati inzozi za Farao ni zimwe iby'Imana igiye gukora abibwiye Farao za nkandwi nziza n'imyaka irindwi na ya mahundo arindwi meza n'imyaka irindwi inzozi ni zimwe na za nka zinanutse z'umwaku zazikukiye rimwe n'imyaka irindwi na ya mahundo arindwi y'imishishi y'imishishi yumishijwe n'umuyaga ava iburasirazuba nayo n'imyaka irindwi izaba imyaka irindwi y'inzara icyo nicyo nababwiye Farao ati iby'Imana igiye gukora yabibwiye Farao hazaba imyaka irindwi y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose hanyuma hazakurikireho imyaka irindwi y'inzara ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu nuko Farao nashake umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuhe ubutware bw'igihugu cya Egiputa Farao ashyiraho abahunikisha ahunikishe igice cya gatanu cy'ubutaka bwa Egiputa mu myaka y'uburumbuke uko ari irindwi bateranye ibihunikwa iyo myaka myiza igiye gutaha
bahunike mu midugudu imyaka y'impeke izatunga abantu itegekwe na farao bayirinde. Farao abwira Yosefu ati kuko Imana ikweretse ibyo byose nta wundi munyabwenge w'umuhanga mubanye ngo nguhaye gutwara urugo rwanjye kandi abantu banjye bose bazumvire icyo utegetse. Yes, ashimwe cyane. Haleluya. Aranejeje kandi aratangaje. Abanyamasezerano hari igihe babafata nkaho ari bigoryi, ariko ntago ari bigoryi. Imana irabakunda kandi irabazi. Uyu mwanya Farao yahaye uyu mukozi w'Imana agaciro, yaravuze ngo uyu muntu Yosefu uri mu mwuka w'Imana unganutya. Haleluya. Umuntu uri mu mwuka w'Imana unganutya niwe duhaye gutegeka iki gihugu. Amena. Niwe duhaye gukontrola iki gihugu. Niwe duhaye kujya abantu bose ibyo bakoze mbere yuko babikora bazajya babanza bamuceho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero bene data, nshuti z'Imana, bakundwa b'Imana, muhagarare mushikame. Iyavuganye natwe n'Imana, iyavuganye natwe niyo kwiringirwa. Abari bacitse intege, abari basubiye inyuma, nimwongere mwambare imbaraga. Uyu mwene data Yosefu yaje kuba umwami wo muri Egiputa. Yesu ashimwa cyane, kandi yari yahahuriye n'intambara nyinshi, yajyanyweyo ari umunyago. Haleluya. Ariko kujyanwa anyazwe agurishijwe na bene se byabaye igisubizo. Haleluya. Dukomeje gusoma, bene se bageze aho bajyayo. Amina. Haleluya. Kuko koko inzara yaje gutera, inzara yaje gutera birakomera. Imana itugirire neza. Bene se n'umuryango bose baragenda. Amina. Haleluya. Noneho bagira we akajya yanga kubiyereka, akajya yanga kubiyereka kubwo icyo Imana yari yaravuganye nawe gisohoye, akajya yanga kubiyereka, ariko we yashakaga kubafasha. Yesu atugirire neza kandi atwiteho. Haleluya. Mu izina rya Yesu rero, uyu munsi iteraniro ry'uyu munsi tugize umugisha w'Imana wo kumenya intambara abanyamasezerano bahura nayo. Haleluya. Intambara zari imbere ya ntizigutera ubwoba, intambara zari imbere ya ntiziguhungabanye, intambara zari imbere ntizisubize gusubiza inyuma, ahubwo ukomeza urugendo, kuko byanga bikunda intambara urimo ni igisubizo cy'icyo ugomba kuba cyo. Haleluya. Birashoboka ko ufite intambara z'uburwayi, birashoboka ko ufite intambara y'urugo, birashoboka ko ufite intambara yo mu kazi, birashoboka ko ufite intambara mu itorero, birashoboka ko ufite intambara aho utuye, birashoboka ko ufite intambara aho mwashakanye, birashoboka ko ufite intambara mu bana, birashoboka ko ufite intambara latani wayasikaya. Aho ufite intambara hose ni igisubizo cy'isezerano ryawe urimo ushaka kwinjiramo. Imana rero iduhane umugisha. Mwakira ijambo ry'Imana, hanyuma uwankenera kuri telefone yampamagara, reka muhe telefone, mbahe telefone zanjye mu izina rya Yesu. Telefone zanjye ni 0782 32 91 40. 0782 32 91 40. Imana iduhane umugisha mwinshi cyane. Shalom, shalom. Reka dusenge. Imana, Mana yanjye, Mana ikomeye, Mana yera, Mana igira neza, turagusabye, turakwinginze Mana, iri jambo mwami wacu twumvishe, buri muntu wese urikurikirana hava akagera, mukomeze umwongere mwimbaraga mu izina rya Yesu, yongere imbaraga zo kwizera no gukiranuka, kuko detala bonedayi, isezerano rica mu bikomeye ariko bikarangira tugeze ku cyo watuvuzeho. Ujye udusezeranye ukaduha amasezerano, ariko ntabwo ujye utubwira ibyo tuzahurira nabyo mu nzira yo kugira ngo twinjire kuri rya sezerano. Duhe kunesha rero, uduhe imbaraga kukuri Imana. Ndasengera umuntu wese urwaye, ndasengera umuntu wese ubabaye mu izina rya Yesu. Ndasengera abakene, ndasengera ababuze icyo kurya, ndasengera ababuze aho kuba, ndasengera abambaye ubusa, ndasengera buri muntu wese ufite ikibembe gitandukanye ku buzima bwe, umugirire neza, umwiteho, umwiyereke nk'Imana. Umuntu wese uri budukurikirane mwami Imana, umugirire neza, umwiteho, umuhe kunezerwa, umuhe umutima w'ihumure, umuhumurize, kuko uwo wahumurije Mana bigenda neza. Icyubahiro ni kibi cyawe, mbisabye nizeye imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.